Ururimi rwoshywa n'urundi. Rimwe umunsi w'ubunani wari wegereje, hakaba umugabo n'umugore bari bamaranye imyaka myinshi. Ku mugoroba wa joro baricara baganira ibyamvahe na njyahe. Reka si umunezero bari bafite bombi, dore ko uwo mwaka wari unashize bawufitemo amahoro n'amahirwe menshi. Ariko se ugira ngo urwo rugwiro rwarawushoje? Byabara kari harya. Ikije guhungabanya icyo kiganiro cyari cyuje ituze, kije kuba iki? Reka wiyumvire. Henga imbeba bubeba igira itya iti turururu, ibace hagati yanduruke. Batangira kuyiha urw'amenyo, bariyamira cyane karahava, baraseka barakwekwenura, sinakubwira. Aho bazanzamukiye umugore ati iriya mbeba nahoze nyirora muri iriya mfuruka y'epfo. Umugabo ati oya, imbeba iturumbutse mu mfuruka ya ruguru, niho nahoze nyirora isereganya. Umugore ati rwose iturutse hariya hepfo. Umugabo ati rwose waroye nabi, iturutse haruguru. Umugore ati ubundi ndakuzi ntacyo ujya wemera, wakwemeye ko nayibonye neza. Umugabo